Hano. Hari izuba ryinshi da n'icyokere. Reka ya mafaranga ejo nagutumye ujya guhaha utayangamije. Kuri butike. Kuki? Kuri butike ibintu byari byahenze. Byari byahenze. Ikiro cy'umuceri nagutumye, ikiro cy'umuceri amafaranga bisanzwe bibaza. Urambwira ngo ibintu byari byahenze. Jya vuba vuba umpereza amafaranga yanjye, uranyumva? Cyangwa se ugenda ufate za dodo za hariya, wafata idodo, wafata bya bisuza bya hano wacuruza. Icy'ingenzi ni ukungarura amafaranga. Ibyo kumbwira ngo ibintu byari byahenze kandi karinganiye usigaye, sinzi ukuntu usigaye bimeze, sinzi ukuntu usigaye bimeze, uranyumva? Ntabwo kujya kunshakira amafaranga aho wayiba wagira iki, ntabwo mbizi ukuntu uri bubigenze, uranyumva? Ibintu byari byahenze ngo kuri butike, aho ubu karinganiye asigaye yarabaye terapa. Icy'ingenzi mbone wayazanye amafaranga yanjye, uranyumva? Ukongera kuri butike ngo imiceri yari yahenze mu miceri. Ubuse koko ko mu mujyi badakunda no kugura ibisusa, ubu ngubu ndamenya mbicuruza hehe kwe? Mfashe mbona amafaranga y'abandi nimbona nyabonye sinzi ko bizongera. Ntabwo bizongera pe. Ntabwo ari igikeri nawe wumva ko nta muntu wamugavura, nta muntu wamugavura buri gihe buri gihe, aho guhora abwira abantu ngo mugarure abe bagaruye. Kiriya, kiriya, urudodo rwiza kiriya, urususa turarufite kiriya, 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 urususa rwiza kiriya. Nabuze uhora urya neza, akarya amagi ndeba, akarya umureti ndeba. Nanjye aya magi nubwo ahora yishyuza amafaranga ye ngo nagaruye nahashye, ntayo nzamuha, ndacyayarya tu, ntabwo nzayamuha. Ahora arya neza wenyine, akarya umureti ndeba, ntanameho ngo ni uko atwite, ambwira ngo aratwite, ngo ngewe ngo ntabwo nabirya, ngo ntabwo ntwite. Nanjye nzajya arya neza nk'uko arya, niwe uhora arya wenyine. Azajya ahora arya wenyine ngewe ntarya. Ngaho umureti, ngaho capati, ngaho uturindazi turyoshye, ngaho ikivuguto, ngaho icyayi, ngewe nta n'akantu amara ukunywa igikoma kitagira n'isukari. Nanjye ndaje njye ndya neza. Ubu se ko nayaguze amagi nkaba nayabuyemo amata na capati, noneho ndamubeshya iki ko nigenje guhora mubwira ko ku buri butike burije ibiciro, noneho byananiye ibisusa nabigurishije, ndamubwira ngo iki? Aha nungutse igitekerezo kaza kumuha. Ko mbona winjira ubebera ubebera utampereje amafaranga, ntabwo uvuye gucuruza? Nyine urumva nageze hariya hirya hari inyubako ndende. Utongera kuncabiranya kumbeshabesha amafaranga. Uvuye gucuruza ibisusa n'imboga zanjye, nta mafaranga yanjye shyira hano. Nahuye n'abantu bashinzwe isuku yo mu mujyi, barambwira ngo ibintu ntabwo byemewe n'amategeko Abantu bashinzwe isuku y'iki? Y'umujyi. Kandi wa mwana niyo karinga niyo bwa bwoko ki? Ntabwo ushaka muzagukorere iki? Abantu bashinzwe isuku y'umujyi se, bashinzwe isuku y'umujyi bagenda iyo ugiye ujya gucuruza se mu cyaro mu nkengero z'umujyi? None se ko hariho nari nanyuze hafi tugakubitanira hariya hari inzu nshyashya bari kubaka, bagahita babinyambura bakamfata ko ari uko mbacitse nkabo. Ubacitse se? Uyobewe kwirukanka? Iyo wirukanka ukirukankana ari amafaranga ari ibisusa, nta kintu na kimwe uzanye muri iyi nzu, byose urabigize ngo ubihaye abantu bashinzwe ngo niba ari isuku, niba ari ibiki, niba ari iki. Bahise babinyambura, bari bamfashe, nanjye mpita mbonye uko mbacika, mpita mbacika ndaza. Aha reka twumvikane uyu munsi aha aho abo bashinzwe isuku y'umujyi uza ahantu bari, uza ahantu. Birirwa. Ejo nusubira gucojya gucuruza, wacuruza avoka, wacuruza ibiki, urumva? Ukinjira muri inzu utanzaniye amafaranga, aho bacururiza, aho bagufatira urahazi, ejo ntuzahajye. Yego. Uzahindure izindi nzira. Uri kunyumva? Yego. Sawa, genda se, jya vuba vuba cyangwa ntitwane nawe. Aranze arananiye, aranze arananiye, karinganire, aranze arananiye, ni jye wamwizaniye, aranze arananiye. Ariko ejo natagira ibice, natagira amafaranga azana muri iyi nzu, azambona, azambona, nta kibazo, buzacya n'ejo buzacya. Reka agafilime. Ubundi filime niyo yanjye, siko mbona bwije, wa mukobwa ntiyagiye gucuruza ra? Mama, uzi ibintu bibaye? Ibiki? Ko mbona se uzi utagwambaye, wagira ngo uri umusazi, imisatsi yahambutse, wabaye se? Nageze hariya hepfo hafi y'agasatere mu bitaro n'amabandi arankubita, anyambura amafaranga, yanciriyeho n'imyenda, sinjye mbonye mbacitse n'imisatsi baba bari kuyikurura. Utambwira se none se ejo warambwiye ngo ni abashinzwe, niba ejo niba iki, ngo ni abashinzwe isuku y'umujyi, uyu munsi uhuye noneho n'amabandi. Mva yaranyishe, sinjye Ubu nta mafaranga yanjye washyiramo hano? Ni ukuri nta mafaranga arimo. Ngo muhuriye hehe? Hariya hepfo hafi y'agasantere. None se niba baguciriye imyenda nabo bakugize gutya? Nibo bayiciye, nari nabuze ukuntu mbacika. Umva, ngaho genda mu cy'uruhande. None ndasaze, ndasaze, ndasaze. Aho si nzamugire ni koko yahuye n'abashinzwe ngo isuku muri, yahuye n'amabandi, yahuye n'ibiki, amafaranga. Shaka karinganire noneho, karinganire, ngiye kukuringaniza ubwonko, niba aribwo butaringaniye, ngiye kuguha isomo, uzabibona neza neza. Ariko si ubu ni ukumbeshyera? Ni ukumbeshya cyangwa no kuzunguza mu mujyi ntabwo byemewe, kuko umugani wiwe nk'uko mpombye. N'ibisusa byanjye niriraga nkagira ubuzima bwiza, ndabimuhaye ngo ajye kubicuruza aho kirwa gusa nibyo ra. Ariko ndamwigira, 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 ndamufatira ingamba. Uriya ntabwo azi, ndamufatira ingamba cyangwa musubiza mu cyaro ahantu namukuye. Mbega umwana, mbega umwana! Mabuja, ibyo mubeshya byose buri gihe arabyemera, nzajya kumubeshya.